Mwana muto urambo ni bwinshi harimo abapfuye nabi dore nk'iki cyapfuye gitandaraje sha mujya museka mufite ibyo museka biryoheye urimo kureba abantu bacaho ariko my friend umunsi uzabucaho cyane cyane nkamwe bihangano bya Petero mwakoze ibyaha byinshi aha fushikanuka mu gihe gihe ndimo gucaho kwanze twe tunapfa abantu bakomeye nka yanga turimo guseka ubureba aho bugiye ari heza mu ijuru Yesu abagutegereje ati bihangano byanjye murakaza neza CIA headquarters Langley Virginia ubirindo bikuru bya CIA Central Intelligence Agency wa musore niho yafungiye avuye muri Afrika y'Epfo muzajya mu byandiko bya bintu zabivanye muri kaka file gatoyi shira mu byandiko muze yarasomye awe data we yakoranaga na Hezbollah exactly as it happened agakorana na Bin Laden na Al-Shabaab Situation used to be. yari umugizi wa nabi kabisa kandi atubamo. Y'all seen this report? No, sir. Harundi wigeze abona iyi report ndatirika danya kuba nawe. Man, I'm sure this comes as no surprise, but parts of this report are going to have to be altered for national security. Iyi raporo biraza kuba ngombwa ko tuyihindura kubera umutekano w'igihugu kubera ikinyakubaho. Twabigaragaje mbanyamakuru n'abaturage bakaba. Barlow can't be held responsible for what happened to the safe house. Ntabwo twakwemera ko bamwe mu twakoranaga ari bo batumaga ibintu bizamba kuri safe house twadufite. Not the truth. Kuko abaturage bakeneye kubona ukuri mu gihugu cya Amerika.